ku ngufu, bambwira ngo ngaho hamagara nyokose. Uyu yarababaye, umugore gukubita umwana, mama yaranapfuye, bamushinyagurira ati ngaho hamagara nyokose agutabare. Nicyo kintu cyabaje umwana. Baje kubaza abashuti be kuri polisi, abari bari mu kirori bose. Polisi, RIB yahageze. Wa mukobwa yatanze statement, RIB ihita ibamanukamo mwese mutanga raporo. Byagenze gute ko wari uhari? Umusore ni RIB, uhita umubona ugakwireke. Ashaka kumenya. Baje mu kirori, umukobwa yatanze amazina y'abantu bamufashe ku ngufu. Bahise bahera kuri ba bapampe bamufashe ku ngufu, bahera kuri za nzererezi. RIB kumanura gutyo bya bindi barigize ngo ndiji ngo ndatwika. Dore ukuntu bamumanuye. Uyu yari icyamamare muri kano kabari. Habaho n'ibyamamare by'utubari. Ndekurira ikora man, bino uraza kubyishyura. Amukura iryinyo ngo ni afande. Babarara bose barabapakiye. Abatuye muri shore, ca hano, ca hano tugende. Biriya nibyo bita kuguta muri yombi. Ca hano, ca hano. Uyituriye muri shawuri yako, ca hano. Ibyo bintu byo gufata ku ngufu ari juni, ari juni bamucishaho, ari juni. Buriya nicyo kintu yitaho cyane. Ca hano, ca hano, ca hano wamuginga we. Bamushyiramo hano. अबे ठीक से बोलो। Jagan Singh. Amazina ye ni Jagani Singi. Hari juni yatangiye kuvuga ku mazina yatinze abafashe ku ngufu bose. Hari ikindi bagezeho. Abagize uruhare mu guhohotera uriya mwana w'umukobwa bari benshi we. Do bamaze gufunga banga abo mbega umwana bakoreye ibyamfura mbi bene baramutwara vayo. Ni ibintu bibi cyane, kandi ugasanga ni ibintu by'ibigaborega bikuru bingana gutya byagiye gufata akana gato ku ngufu. Orusita collabo koko nawe undebere. कर लेता मैं। Orisita bari indirimbo nyine yaririmbyemo ibyamamare byinshi. अच्छा, एक चाय मिल जाती तो मौसम थोड़ा बेईमान है। Kumbe tugaruke kuri wa mugabo yo yikorera iperereza. Niba abantu bakora iperereza bigenga bishobora gutuma amakuru akayagushakira, abo bantu barahari. क्या बोलते हैं? Star. Tara mu Cyongereza bahita gute? Bahita star. हाथी। Papa n'umwana baraganira. Subiza inyuma. Sasa uyu mugabo yicaye mu rugo yatangiye kureba ikirego kiri hariya, ati habaye gushimuta ku kabari bita Zodiac.